Aremera Imana Data ishobora byose waremye ijuru n'isi. Ndemera n'umwana w'ikina Yesu Kristo umwami wacu. Gusama ku bwami umutagatifu kugirwana w'icyamariya. Akabara ku ngoma Aposto Pilato. Agahombwa ku musaraba. Agapfa agahambwa. Akamanukira mu irembe. Ku munsi wa gatatu akazuka. Akajya mu ijuru. Akaba ari cyo buryo bw'Imana Data ishobora byose. Niwe azabaje guca imanza abazima n'abapfuye. Nemera ari umutagatifu. Na kiriza gatolika ntagatifu ntawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ritunga duhe none, tubabarire ibicumuro byacu kuko natwe tubari abaducumuyeho, ntudukoranye umutwe ahubwo udukize icyago. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye tuzapfira. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye tuzapfira. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye dusabira twabanya byakuru n'igihe tuzapfira. Amina. Ni wubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nk'uko bisanzwe iteka, wubahwe na Mana iteka ryose. Amina. Yesu wacu, twariye ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka. Ingaruza abantu bose, kandi uziho inzara y'ijuru. Cyane cyane abite ku bakene mu mpuhwe zawe, maze ubohereze mu purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose. Amina. Yesu asambire mu murima wa Getsemani. Nuko Yesu ajyana n'ab'ahantu hitwa Getsemani, abwira abigishwa be ati, ni mwe mwicaye aha umwanya ngiye gusenga. Ajyana na Petero na bene Zebedayi bombi, atangira kugira agahinda n'ishavu. Nuko arababwira ati, umutima wanjye urashavuye byo gupfa, nimuguma aha kandi mube maso hamwe nanjye. Nuko arabitarura ajya areshya n'aho umuntu yateriwe, arapfukama asenga agira ati, dawe ubishatse bakugezaho inkongoro, ariko ntibe uko nshaka ahubwo bibe uko ubishaka. Nuko umumarayika wo mu ijuru aramubonekera aramukomeza, asambishwa n'agahinda nyamara arushaho gusenga, abira ibyuya by'amaraso byatonyangiraga hasi. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye igihe tuzapfira. Amina. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye igihe tuzapfira. Amina. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye igihe tuzapfira. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye igihe tuzapfira. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urahiriza abatubonye byakurumye igihe tuzapfira. Ndakora mu Samariya wuje ntimuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mwariya mutagatifu mubyeyi w'Imana,
ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu Imana ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu Yesu wacu mu gitondo cya kare abatwe n'abaherezabitambo bateranira hamwe n'abakuru b'imiryango n'abigishamategeko mbese abagize inama nkuru bose bamaze kubaha Yesu baramujyana amushyikiriza Pilato nuko Pilato aramubaza ati mbese uri umwami w'Abayahudi Yesu aramusubiza turabyivugiye abatware abaherezabitambo bamurega byinshi Pilato arongera amubaza ati ntacyo usubiza Yesu ariko ntiyongera kugira icyo asubiza Pilato biramutangaza cyane buri munsi mukuru yabarekuriraga imwe mu mfungwa babaga bamusabye Pilato niko kubabaza ati murashaka ko mbarekurira umwami w'Abayahudi yari azi neza ko bamutanze babitewe n'ishyari ariko abaherezabitambo bakuru boshya rubanda ko abarekurira barabasa Pilato arongera arabaza ati maze singire nte uwo mwita umwami w'Abayahudi bo rero batera hejuru bati mubambe ku musaraba Pilato arabaza ati ikibi yakoze ni ikihe bo barushaho gutera hejuru bati mubambe ku musaraba Pilato ahitamo gushimisha rubanda abarekurira barabasa amaze gukubitisha Yesu aramutanga ngo bajye kumubamba Dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yagere hose icyo ushaka kikuba munsi ngo kikuba mu ijuru ifungura dutunga ritunga tuhari icumuro byacu nkuko natwe tuhari abaducumuro ntudutere n'amahoro twoshya aho dushyize icyago amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Maria Eugenie muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uragiye dusaba twanya byakora mu gihe tuzapfira amina wowe Imana Data na Mwana ari umutagatifu nk'uko bisanzwe iteka n'ubu n'iteka ryose amina Yesu wacu tubabarire ibyaha byacu turi mu muriro w'iteka igaragaza abantu bose kandi uziyobora inzira y'ijuru cyane cyane uteko akeneye impuhwe zawe Yesu mutambirize ikamba ry'amahoro dusabe nyuma gutsinura ibyago bamwambika igishura gitukura nyuma boha ikizingo cy'amahwa
bakimushyira mu mutwe nuko batangira kumushungera bavuga bati turakuramya mwami w'Abayahudi ubwo akamukubitisha urubingo mu mutwe bakamuvundirizaho amacandwe maze bagatera ivi imbere ye byo kumuramya bamaze kumukwena batyo umwambura igishura gitukura bamwambika imyambaro ye baramushorera bajya kumubamba Tawe uri mu ijuru izina ryawe ryubaha ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwa mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa ndakora mu Samariya uje niyo muharana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa wubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Yesu wacu Yesu ahe ku musaraba igihe bamushoreye baza gufatirana uwitwa Simoni w'i Sireni wiviraga mu mirima ye bamuhekesha umusaraba agenda inyuma Yezu aho umutwaje Yezu yarakurikiwe n'imbaga nyamwinshi y'abantu barimo abagore baborogaga bamuririra bigeze aho Yezu arabakebuka maze arababwira ati bakobwa b'i Yerusalemu mwindirira ahubwo mwiririre mwe n'abana banyu bari bashoye n'abandi babiri babagira nabi bagira ngo bicire hamwe nawe uri mu ijoro izina ryawe ryubahwe ingoma yogere hose icyo ushaka gikorwa mu isi nk'uko gikorwa mu ijoro ifunguro ridutunga riduhe none tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tutarabaducumuye mudutere mu bitwoshya aho mudukiza icyago amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusaba twanyabyaka mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusaba twanyabyaka mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusaba twanyabyaka mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusaba twanyabyaka mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana urajye dusaba twanyabyaka mu gihe tuzapfira amina ndakuramutsa Mariya wuje niyo muhana n'Imana
wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Wowe Mana Data na Mwana ari umutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka n'ububaye n'ubundi iteka ryose. Amina. Yesu, tubabarira ibyaha byacu, turinda umuriro w'iteka, ikaragiro z'abantu bose, kandi utuyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubohereze mu purugatori n'izabanye ibyaha byose. Amina. Yesu apfira ku musaraba. Dusabe Mama gukunda Yesu na Mariya. Iruhande rw'umusaraba wa Yesu hari hahagaze nyina na nyina wabo Mariya Mukakiropa na Mariya Madalena. Yesu abonye nyina ahagaranye na mwigisha yakundaga, abwira nyina ati, mubyeyi dore umwana wawe. Abwira na wa mwigishwa ati, dore nyoko. Isaha cyenda Yesu arangura ijwi ati, dawe, kiza ubuzima bwanjye mu maboko yawe. Amaze kuvuga atyo, umutwe uregukira imbere araca. Umwe mu basirikare amutikura icumu mu rubavu, maze ako kanya havamo amaraso n'amazi. Dawe mu ijuru, izina ryawe ry'ibanga ngo amahoro yigere hose. Icyo ushaka gikorwa mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga riduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutahane mu mitwoshya, ahubwo udukize ibyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje n'impuhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyarasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urage dusabira twanyabyaha mu gihe tuzapfira. Amina. Wowe Mana Data na Mwana ari umutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka n'ibibaye n'ubundi iteka ryose. Amina. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko nabigize kumva ko waje umwana w'umuntu, aho gutakamba ngo umurengere umusabire, iyo tumara kumusezera.